Turabasuhuje mwese nshuti bakunzi ba Radio Urumuri namwe basomyi ba LECP Info. Ikaze muri iki kiganiro cyo kumva no kungurana ibitekerezo ku kibazo cy'amoko mu Rwanda. Subwa mbere, subwa nyuma. Turashimira abaza mu kiganiro ku ngingo nk'iyi kuko hari n'abatubwiye ko bashobora kuza mu kiganiro ku zindi ngingo ariko iyo bakaba batagira icyo bayivugaho mu ruhame. Ibyo ngo bakabiterwa nuko bafite impungenge no gutinya ko hagira ababifata nabi mu nshuti basangamwe. Byumvikane neza ko ikibazo cy'amoko atari cyo cyonyine gusa u Rwanda rufite. Uyu munsi nicyo tugiye kuganiraho ariko ntitwirengagiza na busa n'ibindi bibazo kuko nabyo tubiganiraho kandi tuzanakomeza. Kuri gahunda y'uyu munsi turabaza abatumirwa amavu n'amavuko y'ikibazo cy'amoko mu Banyarwanda. Ese ubutegetsi bwagiye busimburana bwagerageje kugishakira umuti? Uyu munsi bwo cyitaweho mu buhe buryo? Iki kibazo kiri hagati y'Abanyarwanda muri rusange cyangwa ni ikibazo kiri hagati y'Abanyarwanda bahatanira ubutegetsi gusa? Umuti nyawo wakemura burundu iki kibazo ni uwuhe? Mu batumirwa harimo abanditsi b'ibitabo, hari François Munyabagisha uri muri Canada wanditse igitabo Rwanda amahindura umuvuno w'ubwiyunge nyakuri gisohorwa n'inzu y'ubwanditsi Ramda mu mwaka wa 2014 i Quebec muri Canada. Hari Christophe Ndangari uri mu Bubiligi wanditse igitabo Rwanda ethnie clan et problèmes sociopolitiques gisohorwa n'inzu y'ubwanditsi Scribe mu 2015 aho i Bruxelles mu Bubiligi. Lema François Benda uri mu gihugu cy'Ububiligi wanditse igitabo cyita Menya u Rwanda gisohorwa n'inzu y'ubwanditsi La Page mu mwaka wa 2017 hano i Paris. Garikangasana uri muri Canada muri uyu mwaka wa 2019 umaze kwandika igitabo wakise Akamasa kazamara inka kazivukamo. Wacyanditse uhereye ku nyandiko n'ubusanzwe wari warashyize ahabona ugenda wongeramo n'icyo abantu banyuranye bazivuzeho. Uretse abanditsi b'ibitabo turi kumwe n'abandi basanzwe bakurikiranira hafi impumeko y'u Rwanda kandi banatanga ibitekerezo. Twigeze no kuganira nabo ku zindi ngingo. Hari Tatien Dorimana Miheto na Pierre Munyaneza mwembi muri mu Bubiligi. Mwese batumirwa bacu twongeye kubashima kwigomwa uyu mwanya mukaza gutanga ibitekerezo kuri iyi ngingo ifite uburemere. Inshuti muduteze amatwi namwe nyuma yo kubatega amatwi ntimuzazuyaze kuzabunganira. Kuri mikoro hani Paris muri studio ya 4 ya Radio Urumuri ndi Jean Claude Murindahari. Abari ku bugenzuzi n'ubuhanga bw'ibyuma mu Bubiligi ku cyicaro gikuru cya radio turabashimye mu gushoboza igikorwa cyo gutambutsa gahunda za radio amasaha 24 kuri 24. Rwanda rwa Kanyarwanda Ikiganiro tugihere mu ntango. François Munyabagisha, nyuma y'ubushakashatsi wakoze wasanze ari iyihe nkomoko y'ikibazo cy'amoko mu Banyarwanda? Ngiye ku giti cyanjye uko nabitekereje uko nabikoze mu bushakashatsi mbona ikibazo cy'amoko mu magambo ahinnye isoko aho cyaturutse ni mu bujiji bw'abantu ubitwa ko bisi. Ngiye niko mbibona kuko iyo abantu bitwa ko twize tujya gutanga urumuri ruhagije iyo kibazo cy'amoko ntabwo cyari kubaho. N'ubu ngubu igihe cyose urumuri ruzaba rutaraboneka icyo kibazo kizakomeza. Noneho urwo rumuri rero mu kubura narwo rwaje kuba ikibazo kubera amahano yagiye abizamukiraho. Iyo hatajya kubaho amahano ngo abantu bicane abantu bakora amabi donc ntabwo ikibazo amoko yari kuba ikibazo, ariko kubera ko abantu bicanye amoko akomeza gukurura akaba ikibazo. Nicyo mu ntangiriro nabambabwiye. Urakoze cyane François Munyabagisha. Mbabwire ko hari abandi tutarabona batarinjira mu kiganiro kubera ikibazo cy'umurongo wabo wa telefone utameze neza, ariko turizera ko baza kwinjiramo. Abo ni nka Christophe Ndangari, Lema François Benda, turizera ko bari bugeraho ngo bakinjiramo. None reka tukubaze Garikangasana, hari igice cy'icyo gitabo ugarukaho ku bijyanye n'ibibazo
by'amoko. None nagira ngo nkubaze amavu n'amavuko y'ikibazo cy'amoko mu Banyarwanda. ntaravuga ko mbyumva jewe, ndashaka kushimangira ko impamvu tutabyumva kimwe nuko ubutegetsi bwagiye buyobora igihugu cyacu bwagiye bukora histoire bukurikije nuko aho bushaka kwiganisha, ugasanga rero byaragiye biyobya Abanyarwanda kugira ngo bahurize cyangwa bamenye neza kuri ayo mavu n'amavuko y'amoko. Ngewe rero nkaba ntanayatindaho cyane, ahubwo ikinshishikaza mu byo nkora byose buri munsi no mu byo nandika, ahubwo ari ugushaka ukuntu icyo kibazo cy'amoko kitaba ikibazo, ahubwo twabana neza mu bwoko bwacu. Ndumva ari icyo nabivugaho jewe, naho amavu n'amavuko biragoye kugira ngo ngire icyo nyavugaho ko yagiye aba kubera ko ubutegetsi bwagiye buyobya buhindura histoire nk'uko zigera tubibona. Murakoze. Urakoze cyane. Mu Kinyarwanda baca umugani ngo ushaka gukira indwara arayirata, tasiendo rimana miheto. Nkubaze niba wowe hari icyo watwunguraho amavu n'amavuko y'ikibazo cy'amoko. Ikibazo cyatubanye ikibazo aho umwanzi w'Abanyarwanda, umwanzi w'u Rwanda aturushirije imbaraga. Kera narindi Abanyarwanda ntago bari abanzi b'Abanyarwanda. Abanyarwanda bari abantu bafite ubumwe. Hari uwavuga ati nyamara ntabwo ari buriho, ariko umwanzi w'u Rwanda, umuzungu, umunsi yinjira mu Rwanda akarwinjiramo aturusha imbaraga, sindi burambure ibyo yakoze kubirebana n'amoko birazwi. Reka mvuge ijambo rimwe gusa, murabona umuzungu arimo apima amazuru y'abantu. Iyo foto ubwayo ni igitabo cyangwa ibitabo byinshi cyane bisobanuye uburyo umwanzi yinjije mu Rwanda ikibazo cy'amoko. Iki ni uko mbona ko ikibazo cyahindutse ikibazo aho u Rwanda, Abanyarwanda turushirijwe imbaraga n'umwanzi. Umuntu winjiye mu gihugu cyawe, umuntu winjiye mu nzu yawe, wakwinjiranye aba ari umwanzi. Iyo agushoboye rero no kugira ibyo akora iwawe, ubwo yakurushije imbaraga. Ku bwanjye rero naho ngaho niwo muzi wacyo, nkaba rero ubwo mvugira nanavuga ko kiriho. Yewe noneho cyabaye insobe. Ubundi kera niyo umuntu n'imiryango yegeranaga ikibazo kirimo bwicanyi, yabaga ari imiryango bita inzigo. Abanyarwanda byatubayeho byo nta n'uwabona ijambo akoresha usibye kuvuga ngo jenoside yakorewe Abatutsi. Ntabwo ari ijambo, ntabwo bihagije ngo byumvikane uburemere. Ubwo nari mfashe urugero rw'inzigo hagati y'imiryango, harabaye ikibazo cyo kwica umuntu umwe. Ikibazo rero ntabwo cyoroshye, kirakomeye. Wenda turi bubigarukeho. Ubwanjye rero kiriho, ariko ntabwo ari fatalite, ntabwo ari ikibazo kirusha Abanyarwanda imbaraga ku buryo kitakemuka, ku buryo tutabana nacyo ngo tubeho mu mahoro. Twabana nacyo mu mahoro tugendera mu mategeko, dukoresheje kuba Abanyarwanda bayobowe n'ubuyobozi, bayobowe n'ubutegetsi butuma bagira amategeko bagomba kubahiriza, bagira amategeko abarengera. Ikibazo cy'amoko kuko ariyo topic turimo tuganiraho, hari n'ibindi bibazo ugifite, ariko icyo kirengeje urugero kuko cyatubyariye ibituzi. Naba mpeniye ahangaha abandi bagakomeza, turaza gukomeza. Ubundi nahanura abo tuganira, turya ubundi mu Kinyarwanda kirazira nta muntu utuka umwami, nta munyarwanda utuka perezida, ntabwo nemera inyandiko ya Gasana Gallican. Nubwo ntashaka ko tuvangira ikiganiro bateguye, ntabwo ndi umuntu ushinzwe kogeza perezida. Turaganira nyine nta muntu n'umwe tutaganira, ariko ibyo bibaye ngombwa ko bikomozaho. Byumvikanye igitekerezo cyawe, ugarika araza kugira icyo avuga ku gitabo cye kuko ugikomoje, ariko ntabwo aricyo cyatuzinduye, ahubwo ni uko hari igice kimwe cy'igitabo cye rwose kivuga kuri iyi ngingo tuganiraho, ikibazo cy'amoko y'Abanyarwanda. Ndagira ngo mbwire umuvandimwe Miheto, mubwire ko uriya mugani ni umugani w'Ikinyarwanda kandi arawuzi neza, udahuriye no gutukana.
ariko byahuriye ko ushaka kwandika ku kibazo cy'u Rwanda noranya uriya mugani kandi ugereranya neza kandi uduha ishusho ibibazo bibera mu Rwanda. Nkuko jewe niyemeje gukora politiki itari umihuha kuri umuhuha ngira ngo murumva icyo bishatse kuvuga ni ukuvuga ibintu uko biri. Ntabwo rero wavuga ku kibazo cy'u Rwanda uyu munsi utavuze kuri Kagame ubwe kuko inka zitukwamo nkuru. Jewe niyo principe ngenderaho, iyo ushaka ko ibintu bihinduka unavugisha ukuri. Muri icyo gitabo ntangira nsobanura ko nashimira n'abamvebye n'abantutse, ariko mvuga ko ntawuburira mukwe burya ntabwo kwa batagize. Ariko jewe icyo nshize imbere burya nuko iyo abanyarwanda bicaye bakaganira, buri munyarwanda wese tuganire jewe agira icyo anyungura, n'umutoya n'undi ushimye akagira icyo anyungura. Kuganira no kuvugisha ukuri burya hari ibintu bizima ukuramo, ariko nkubwije ukuri nta rwango rurimo. Perezida wa Repubulika ndamwubaha, ariko umugani wa Kinyarwanda uriho, akariho karavugwa, kandi buri muri rwa rwego rwo kuvuga ukuri uko ibintu bimeze. Ariko nta rwango ruhari. Ngiye nkunda deba, nta rankine ngirana n'abantu. Iyo mutavuze ibintu nta mutima ushobora kubishakira. Nta rwango rurimo rero. Mbere mikoro Yego. bizeze ko tugira focus kuri topic wateguye. Byabaye ngombwa ko umuntu nkumuza kuri ibi kuko byari byaje muri introduction, ariko mbijeje ko nguma mu kiganiro kandi noneho nkakomeza gusa ku ngingo duteguriye. Murakoze. Urakoze cyane Tatien Ndorimana Miheto. Raymond François Benda, kubijyanye n'iki kibazo muri iyi minsi abantu bongeye kugaragaza ko bafite impungenge ko kidakemuwe mu maguru mashya gishobora guteza akandi kaga. Urumva rero ko icyo kibazo kiriho kandi wenda kizakomeza no kubaho, ariko abantu igihe bariho bashakisha umuti watuma bashyiraho ubutegetsi bwatuma bose mu gihugu bagira imibereho itunganye, ntihagire kandi ukumirwa muri iyo mitegekere y'igihugu. Amoko ubwayo yonyine ntabwo ari cyo kibazo. Ikibazo ni ukuntu ubutegetsi bwabaho kandi bukaberaho abantu baturiye igihugu bose mu buryo bwa kijyambere. Uko abantu bamaze kujijuka, ibintu ni uko bimeze. Nta wavuga ngo ngiye gukandagira rubanda nyamuki, cyangwa se ngo ngiye gukandagira rubanda nyamwinshi, cyangwa se ngo ngiye gukandagira n'uwo batavuga. Abo bantu bari mu gihugu bose bagomba gukora uko bashoboye kugira ngo bashyireho ubutegetsi bubareba bose kandi bafitemo uruhare. Urakoze cyane Raymond François Benda. None Pierre Munyaneza, mbere yuko tuva kuri icyo kibazo cy'inkomoko, amavu n'amavuko yacyo, hari icyo wumva wakivugaho gato mbere yuko tujya ku kindi kibazo? Murakoze. muri ndahabe icyambere cyo ni ikibazo kivuka mu Rwanda, kikavuka mu Banyarwanda. Abandi bose nk'abo Ndorimana avuze baje baturinda, mbese bagisa ubaki icyakora yahamaganya nawe kamina ko amateka bivuga, baje nabo inyungu zabo nimushaka turazivuga uyu munsi bacyubakira. Ikibazo kuri Munyaneza ni ikibazo politiki, gikomoka muri politiki. Igihe ubutegetsi bwa cyami hajeho umuco uvuga witwa nta kiruta inka, ndetse niyo tugiye mu bitekerezo bya gihanga dusanga ko Gahutu n'Agatwa Gatutsi bangana. Kandi hari n'ahantu numva ntabwo ikibazo cy'ubusumbane bw'amoko gituruka kuri politiki cyari gusa ku Bahutu, Abatwa n'Abatutsi, kuko ijambo ry'ubwoko nta n'ijambo na rimwe dufite warisobanuramo mu zindi ndimi zose uretse Ikirundi. Ikibazo ni politiki, umwambaro ni Hutu kwa Tutsi. Bayingabikira. Urakoze cyane Pierre Munyaneza. Yego François Munyabagisha, ijambo ni ryawe. Nyemereye turi kuri iyo kibazo nyine. Imiheto uhavuze ati abazungu batuzaniye ikibazo, yego wenda dushobora kujyamo impaka, ariko mu by'ukuri njye navuga nti ntabwo ari byo. Abazungu nta kibazo batuzaniye, sibo babizanye, ntabwo ari bo.
kuko abazungu bashoboraga kuza bazi ibyo bazanye, twebwe mu mitwe yacu, mu bwenge bwacu, mu bwitonzi, mu bupfura bwacu tukabyanga. Twagize umwami Musinga, abazungu baraje bati turababatiza, aranga. Yaranze yego biramunanira, ariko yaranze byaje gushoboka kubera ko abanyarwanda wenda bamwe yabaye umwe wenda. Ku kibazo rero cy'uko ngo abazungu babizanye, yego abazungu baraje bandika ibintu. Ikibazo cy'uko ngo abazungu baje bagapima amazuru, nibyo barayapimye, ariko dukurikije mu ntuza tugakora ubushakashatsi tukareba icyo bari bagamije imbere. Abazungu nuko bazaga muri Afurika bavuga ko abirabura batari abantu. Ntabwo ari ukuvuga ngo baje gupima amazuru gusa y'abahutu n'abatutsi, nuko baje muri Afurika bazi ko abirabura atari abantu. Noneho rero twebwe tubona turi abantu nyuma y'aho abazungu bamaze kugira, kuko ngo abazungu batuzaniye ibintu, ariko abazungu ntabwo aribo baduhaye gufata imipanga, ntabwo aribo badushyire mu mitwe gutemana, ntabwo ari bo. Ibyo ntabwo mbyemera, kuko na n'ubu abo bazungu ntibagihari, dufite ubwo bwigenge, ariko ntabwo ibintu byarangiye. Noneho Munyaneza we aravuga ngo cyami. Abanyarwanda benshi bajyaho bakavuga bati ikibazo cy'amoko ni cyami, ariko nyamara icyo cyami hari n'abavuga ngo abatutsi bategetse abahutu nk'imyaka 400. Ariko tukurikije mu by'ukuri tukareba histoire, tukayireba n'amaso y'abanyabwenge, y'abashakashatsi, dusanga iyo myaka 400 ntayibaho. Kuko turebye igihe abanyoro baje bagatera u Rwanda rwa Gasabo, bakarwukipa, umwami agahunga, akaza kuza kugaruka gusubirana ubutegetsi, akirukana abanyoro. Nta myaka 400 ihari. Noneho icyo gihe abanyoro bazaga, Nduga ntabwo yari mu Rwanda, Nduga kwa Mashira. Nugenda ibindi bice byinshi, ubwo ndavuga akavuga Mpina za Urukiga rwuje mu Rwanda ejo bundi. None abantu bajyaho bakavuga ngo abatutsi bategetse abahutu, ngo bakandamije abahutu bw'imyaka 100. Nsanga harimo ubunebwe bw'aba-intellectuel, kuko aba-intellectuel y'ibyo bintu tugiye tubicukumbura tukabisobanura tukabyerekana uko biri, tudakurikiye ngo umuzungu yaranditse cyangwa se, kuko nicyo kibazo. Iyo tudakurikiye umuzungu yavuze, turavuga ngo ibintu byose byishwe n'umuzungu. Twebwe tuhagaze hehe? Niyo mpamvu vuga nti ikibazo cy'amoko cyatangiye mu bunebwe bw'abantu bize, niho kiri. Abantu bize umunsi batangiye bavuga bati turafite abatware, turafite n'abahutu, abo bahutu ba rubanda rugufi, ariko rwa rubanda rugufi ruza guhindukamo ubwoko. Bwa bwoko hari ikintu nemenyaho na Pierre, mu Kinyarwanda dufite ubwoko. Iryo jambo ry'ubwoko mu Kinyarwanda dufite ntabwo bihuje n'ibyo mu Gifaransa dufite rya ethnie, kuko mu Kinyarwanda dufite ubwoko bwa clan, ariko bwaje kwivanga n'ubwoko ngo bwa ethnie. Ethnie ntayo twari dufite mu Kinyarwanda, ntayo. None nanone bavuga ngo yavuze ati inka yaraje n'icyami. Inka, hari abantu bavuga ngo inka yaturutse, ngo abatutsi baturutse muri za Somalia bazana inka. Ngewe ubushakashatsi nakoze wenda tukenera ko abantu bakora ubushakashatsi, noneho hakaba des débats contradictoires. Umuntu wakoze ubushakashatsi n'undi agakora ubundi, noneho tukabihuza. Ahantu muri za Somalia aho ngaho bavuga ngo inka, iyo ugeze y'inka ntabwo usanga yitwa inka. None abantu bavuye bazana inka, iraza yigera mu Rwanda, iza kwitwa inka gute? Nyamara iyo dusoma mu bitabo dusanga hari ahantu muri Uganda hari abaturage bafite inka zabo bazita Abatusi. Wasoma mu bitabo abazungu bagiye bandika bakavuga ngo bageze mu Rwanda ngo basanga ari Abatusi. Ntabwo bahagize ngo basanze Abatutsi. Noneho ikibazo rero ibyo byose ni uko abantu bize mu Rwanda twafashe umuzungu nk'aho ari Imana, ibyo yavuze tukikiriza ngo amene,
aho kugira ngo n'umuzungu ibyo avuze tujyanguze natwe tubicarange noneho turebe natwe dukora ubushakashatsi bwacu tumurike dutange urumuri n'ubu ngubu nicyo kibazo nitutangira gukora ibiganiro tukagenda nitwungikanya tuzacana urumuri bigambe niya munya mfite nasaba ijambo kuri biriya bya François Munyabagisha ngira ngo bageze neza ko uyu munsi ari ukuganira kuri icyo kibazo nk'aho tugiye kuri ibyo twita muri les écoles tuvuga ngo haba hari beaucoup d'écoles ku byerekeye uko u Rwanda rwabayeho uko abantu bagize batuye baje bagize ngira ngo ntabwo ari cyo kibazo cyaduteranyije hano ikindi cya kabiri kuko ntabwo abahanga babivugaho kimwe ikindi cya kabiri namwibutsaga yuko nibwira ko atari yabona igihe cyo kwiga ibya Mushinga ahubwo akaba akigendera ku by'abandi bamubwiye kuko namanga urugero abazungu ndavuga mu gitabo cya Nahimana Emergence d'Etat aho asobanura ukuntu Musinga ubwe yarwanyije ko bavanaho abami bo mu majyaruguru ariko abazungu barabikora ikindi cya kabiri hari byinshi ntabwo mvuga ko niho mvuga tubigarukeho twe kujya tupfobya amateka y'abayobozi batuyoboye na Musinga arimo barwanya intambara zabo abatumirwa bacu mu kanya ndaza kubagaruka ariko mu nyemerere kubera ko twagira ngo mu ntangiriro tuvuge tuti icyo kibazo kiriho giteye gutya gifite uburemere bungana iki ndagira ngo mbanze mbakirireho amajwi y'umuvugabutumwa yabivugiye mu Rwanda aherutse guteza akamo yerekana ko ikibazo cy'amoko kikiriho ko kandi gishobora no guteza amakuba akomeye kidakemuwe mu maguru mashya umugani abana bariho ubu ngubu bazakurana ikintu kimeze gute kuko abana bamwe muri no minsi gacacaro hagati y'imyaka 30 19 gutyo ibiriho ibyabaye kandi harabo yari yayikatiye bari batashye nyuma y'imyaka yindi 8 cyangwa 9 none kakana kakishimiye ko se yaje ise akirima kwigisha ko ari wese byabonye nugusa kubimutoza kuri ubirepeta ko ari ningeso mama ningeso mama igihe cyose umaze burya ninge wari so uswiyige mama ningeso ayiwe akiri mutoza nk'uririmba gacashite ntabwo waranye uyu mwana afite ikibazo gikomeye ntacyo afite baragifite diswe nuko umuntu wese akura yishyuye ko baragifite hanyuma rero niba katangiye kwiga kakabura minerivare niba kageze gutya gutya ibyo byose ikibazo gafite tuvuge abantu noneho ngubu ikibazo kare gafite kirangana n'icyo kandi kasigaye gatya katagira umuntu ukareberera mwaje neza ubwo tube turetse impamvu itumye se ari muri gereza turebe ikibazo abantu bombi bafite gusa ufite ikibazo agifite kuko sadahari ari mabuso azamara 19 kandi 19 agiye kuyirangiza uyu mwana wiga mu mwaka gatatu ufite imyaka 10 ageze 20 ningahe n'icyenda azi neza aho yakuze se ari azi impamvu yize difficilement azi mbese ndimo ndabona ko tudasenze neza cyane kandi ngo umuntu wese amenye Kristo nyuma y'imyaka nibura yindi 10 cyangwa 15 hakongera hakaba jenoside SWAT none abatutsi bakica abahutu cyangwa abahutu bakongera bakaturimbagura mbese ni ukuba amaso tukabigendamo neza cyane kandi tukarwanya ikintu cyose aho cyazamukira hose kuko kariya kazakura gafite ibyako kazi aka gakura gafite ibyako kazi nk'ubu mu Rwanda hari ikibazo navugiye no kuri radiyo aho nigisha narakifuza n'ikibazo inshuro nyinshi cyane niba muko mu rusyo ni mukome n'ingasiri niba mubagariye amasaka nimubagarire kuko ntimuzizera izaro
twakwiga muragumya kubabaza utuduhutu dutoya turiho umunsi twabaye ingangare ku dututsi dutoya turaho ntabwo tuzaba tugihari kandi twebwe maze muri uzaba uhari mushumba uzaba ugihari bikata tuzaba twaravuyemo turavamo igihe rigenda rwose ariko utu tuntu mureba turahangaha tw'uduhutu dutoya n'udututsi dutoya hakagira udututsi twitaweho n'uduhutu tutagira ikintu badupimira murakizi cyoroshye ni ikibazo gikomeye narakivuze kuri radiyo nagisha i Butare muri stade umuntu akibwiye igihugu cyose ni ikibazo gikomeye cyane none na farije nayo hari bayihaye abantu b'abatutsi bakize ku icumu bari ukuntu bayiyobora none bayimaze bayirya nabwiye ngo babere ku mututsi muri mwakumirwa farije kuvubayeho imaze kuyoborwa n'abantu bangahe ababyibuka babizi ni bangahe ubu uriho ni uwa gatanu mu bantu bayoboye farije hari n'umwe wayivuyemo atayinyonyoje ngo umuntu atungwa ngo nizaragira aho babizinye haranyubeye wese hambere agenda kandi ntabwo bazi ko birivuga ko umuntu wese utera agahinda imfubyi n'umupfakazi ngo arebye nabi nawe Imana yapfakaza umugore akagira imfubyi abana yasaga nk'ubwira aho bahuje ukwemera bari baje kumva ijambo ry'Imana muri bo kandi yanabwiraga mu bo yabwiraga harimo n'abapasiteri n'ababwira ati nyamuneka turigisha ijambo ry'Imana ariko hari ibyo dushobora kuba dukinisha cyangwa tudaha agaciro. Christophe Ndangari we igitabo wanditse navuze mvuga yuko mu gihe abandi babyanditse mu Kinyarwanda we wacyanditse mu Gifaransa ukita Rwanda ethnie clan et problèmes sociopolitiques. Dutangira rero ntabwo we twari turi kumwe ariko ubu ndizera ko turi kumwe. Christophe Ndangari turi kumwe uratwumva? Ntabwo araboneka. Pierre Munyaneza Kayibanda afata ubutegetsi yashyizeho za komisiyo nyinshi zihamagarira abatutsi kugaruka bagize gute n'iki byose ntibyashobotse. Habyarimana afata ubutegetsi nabo uretse ko yagize nibura akavugisha ukuri akavuga ngo u Rwanda ngo rwabaye ruto. Uyu munsi Kigali itubwira ko nta kibazo cy'abahutu n'abatutsi gihari. Doko iyo umaze kuba ku kintu kidahari nta gisubizo gishaki. Izindi zose za institution zihari mbabarire ntabwo zigamije gukemura icyo kibazo. Icyo nemera ni kimwe. Igihe umwana ndatanga urugero reka tujye tuva muri ibi bintu kuko numvise ikiganiro cyawe no kwirwa muri muspekera. Iyo abana babiri b'imfubyi nk'uko umupasiteri aherutse kwivuga muri cya giterane abana babiri b'imfubyi izo mfubyi leta ntizifate kimwe uretse na leta n'amadini ntazifate kimwe. Urambwira ko ari reconciliation ishobora kubaho ariko bivuga ko izo mfubyi zifashwe kimwe abapfakazi bagafata kimwe umuntu wese agafatwa kimwe byaba icyo kibazo ubutegetsi bwa gikemba. Urakoze Jean Claude. Mu by'ukuri icyo kibazo gushaka igisubizo birakomeye cyane uyu munsi aho nka leta uyu munsi bivuga ko nta moko ariho. Burya iyo utemeye ko ikibazo gihari ntabwo wagishakira igisubizo ngo bishoboke. Ibyo niho mpera. Ariko nanone nasubira inyuma mu ubutegetsi bwabanzirije buriho uyu munsi bwo bwari bwaremeye n'amakarita d'identité yararimo amoko ariko nta bintu byigeze nta ngamba zishyirwa aho kugira ngo ikibazo cy'amoko gishakirwe umuti ariko byaragaragara ko gihari. Uyu munsi rero ikibazo gihari nuko nta nubwo ayo moko yemewe twashaka igisubizo cy'ibibazo hagati y'amoko tutemera ko ariho. Aho ngaho niho hari ikibazo uyu munsi ku butegetsi buriho uyu munsi ariko ubwabubanzirije bwo amoko yaremerwaga ariko umuti nawo ntiwaboneka. Ni ikibazo rero gikomeye ni nayo mpamvu ngushimira ko izi deba ziba zabaye ngo twungurane ibitekerezo dushakishe solution ariko nkubwije ukuri uyu munsi jewe usibye kuganira tugashaka igisubizo je mbibonamo nuko nibyo mpora mvuga ni ukwiyumvamo akababaro kundi
umuhutu akiyumvamo akababaro k'umututsi, umututsi akiyumvamo akababaro k'umuhutu, niho icyo kibazo cyazashira, kubera ko nk'uko bagenzi banjye bambazirije babivuze, ahanini ni abategetsi babyitwaza kugira ngo bagumane ubwo butegetsi, kuko bazi ko ari cyo kibazo gikomeye mu muryango nyarwanda. Iyo ushaka kwirundaho abantu benshi ubazana ikibazo cy'ubwoko, ariko ku bwanjye umuti nabona nuko ari umututsi ari umuhutu dukuyeho ubwo butegetsi, kuko bwo bushaka gukurura bwishyira. Umunyarwanda w'umuhutu w'inyangamugayo, umunyarwanda w'umututsi w'inyangamugayo agomba kwiyumvamo akababaro ka mugenzi we, nicyo kizamara ikibazo dufite mu moko y'u Rwanda. Urakoze cyane Gallican Gasana. Numvishe agace k'ijambo umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yavuze muri Nyakanga mu 2013 mu nama ya Youth Connect Dialogue. Urebye byari muri ya minsi yo gutangiza n'ibikorwa bya Ndi Umunyarwanda, ariko tubatezeho byinshi kandi icyo cyizere cyacu ntimucyambura agaciro gifite. Ibindi bizajya bikomeza bive mu bufatanye, ariko abantu bakomeza batinyuke tinyuke bitandukanye n'ikibi, abantu bose bitandukanye n'ikibi batinyuke babivuge. Umuntu azica yice mu izina ryawe, yice uceceke kubera iki? Niyo waba utarishe ahubwo ngewe mfite ikibazo nawe, ngewe naba ntari mubishe ukajya gukoresha izina ryanjye ngo wice, nakwica nanjye. Ntabwo nakureka. Ibindi by'isoni ngo abantu baratinya kuvuga. Wowe niba utarishe ngo unahaguruka ubisabire imbabazi, haguruka usabire imbabazi abishe mu izina ryawe, nawe uvuga uti ntabwo bikwiye kubaho. Mu gitabo rero wanditse Gallican Gasana, hari igice cyacyo ugaruka ku bijyanye na Ndi Umunyarwanda no ku bijyanye n'iri jambo umukuru w'igihugu yavuze. Nko kuri iyo nama yagiraga urubyiruko, wowe uyifata ute? Wumva byagenda bite? Uko yabivugaga wumva ari cyo byafashaho cyangwa wowe ubibona ukundi? Urakoze Jean Claude. Jewe mbibona ukundi, kuko mbishyira muri cya kinini nita ibintu bitera frustration ku bundi bwoko, ahubwo bikazatuzanira ikibazo nyuma. Ntabwo rero iriya program n'iriya jambo Perezida wa Repubulika Kagame yabivuzeho ntabwo nemeranya nayo, kubera ko nta muti bizana, ahubwo bizana ibindi bibazo bizadukurikirana nyuma. Buriya kuri urya munsi Perezida wa Repubulika akimara kuvuga ririya jambo, rwose hari abasore bahise batangira kuvuga ko basabye imbabazi mu izina ry'abantu bahuje ubwoko bicanye bakoze jenoside. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nanjye sinabura kugenda ntabashimiye. Mfite ababyeyi banjye bafunze bakoze icyaha cya jenoside, ariko ndabashimira yuko mwampaye uburenganzira kimwe n'abandi nkabasha kujya kwiga, kandi mu izina ry'ababyeyi banjye bakoze icyaha cya jenoside nsabye imbabazi ku bantu bose bakoze icyaha cya jenoside. Murakoze cyane. Ndetse uretse n'abo bantu b'abasore, mu minsi yakurikiyeho hari n'abantu bo mu nzego z'ubutegetsi b'abaminisitire mbese bikomerezwa, nabo ngo basabye imbabazi zabo bahuje ubwoko bakoze jenoside. Gallican Gasana, ni ikintu cyiza si ikintu cyiza? Ubibona ute? Ku bwanjye Jean Claude, ntabwo ari ikintu cyiza. Urabona na bariya abayobozi bagiye imbere kugira ngo babitangire, buriya ni nabyita mu Gifaransa ni nka mot d'ordre yari ivuye hejuru ibasaba ngo mutangire kugira ngo n'abandi bakurikizeho, ariko ku bwanjye nta muti bitanga, ahubwo nk'uko nabivuze ndacyashimangira ko bizana frustration mu bwoko bumwe, ariko bakemera bagakurikira, ingaruka zikazaba nyuma. Ntabwo rero nemeranya n'ibyo abayobozi bakoze. Kuba abayobozi barabikoze ntabwo ari uko babishaka. Buri uganiriye nabo ku ruhande bashobora kukubwira bati nabigiraga ngira ngo nigure cyangwa nikize. Ntabwo rero babivuze kubera ko bemera iya program, ariko babikora kubera ubwoba. Urakoze cyane Gallican Gasana. Wakomeza François Munyabagisha. Muri izo za Repubulika ya mbere haje kuba ikibazo cyaje kuvuga kubera yuko uburyo amadisipuri yakoze byateye ikibazo nakwita complexe. Muri icyo gihe abahutu bagira abishwa abahutu bagira complexe,
muri za 60 bakagira complexe d'infériorité et de supériorité. Abatutsi barakinagazwa bagira nabo badevelopa complexe, izo complexe na n'ubu ziri retrouve. Noneho kuba umuhutu cyangwa kuba umututsi ntabwo ari ukubyiyumvamo gusa, hari ikindi kintu bihishe inyuma cya za complexe, aho kugira ngo umuntu yumve ko ari umuntu gusa, yumve ko ari umuntu kimwe n'undi, ahubwo akaba afite icyo kintu cya complexe akimubyirigita, gituma akomeza kumva ko mugenzi we wundi niba ari umuhutu cyangwa niba ari umututsi ko harimo ikibazo. Nazo za complexe rero amahano yaje aza azikwikira, noneho azidanangira, kuko umuntu wiciwe ababyeyi bakicirwa abantu we akaba asigaye aho ngaho, uwo muntu noneho ubu ngubu akaba afite FPR yaje ikavuga ati ubutegetsi ikabwambura wenda bamwiciye abo twakwita abahutu. Urumva ko kugira ngo uzamwumvishe ko niba we yumva ari umututsi kandi koko akaba we yaracize ku icumu baramuhize bamuziza ngo ni umututsi, nubwo we mu mutwe we yumva ari umuntu bitamurimo, ariko babimushyizemo. Noneho rero ikibazo rero aho kiri ni izo za complexe bisaba ko abanyabwenge babyiga. Ubundi ubutegetsi bwagombye kuvanaho bene ibyo bintu, ntabwo ari ubutegetsi bw'imbunda. Ubutegetsi bw'imbunda ntabwo butuma dutekereza. Dukeneye abantu batakora politike, batekereza ku ruhande bagahereza abanyepolitike bakabamurikira. Abo bantu nibo dukeneye. Noneho tugakenera abantu bajya gucukumbura bakareba izo za complexe z'abahutu n'abatutsi zishingiye kuki, tukagaragaza mu by'ukuri imiterere yazo. Nitumara kwerekana imiterere yazo tuzazishakira n'ibisubizo, ariko igihe tutarazibonera imiterere y'izo complexe, aho bituruka n'aho bishingiye n'aho bifutitse hose, tuzashyiraho abategetsi, ariko abo bategetsi bazaba ari impumyi. Dukenera rero ubu ngubu ubwo tubitekereza, abanyabwenge dusabwa guhaguruka tugakora des recherches, tukakora des débats contradictoires. Nk'ubu ngubu hari ikintu mwavuze byambabaza ntakigarutseho. Perezida yavuze ngo abana basaba imbabazi ku bibazo by'ubwicanyi bwa bene wabo, abishe ngo mu izina ryabo. Iyo umuscientifique y'umunyabwenge, umuntu udakora politiki, yabona yuko mu by'ukuri nta muntu wagiye kwica mu izina ryanjye, kuko niba unyise umuhutu njyewe ntabwo nemera yuko uwo muntu yando perezida agasi nigeze mutora. Niba yaragiye kwica yitwaje ubuhutu ntabwo yishe mu izina ryanjye. Par contre nanone iyo Perezida Kagame abivuga abibwira abana, tujye tuvugisha ukuri. Kuvugisha ukuri ni ngombwa. Ababibwira nabo harimo abamubonamo umwicanyi, noneho bakibaza impamvu atafashe iya mbere ngo abe ari gusaba imbabazi, kuko we nta nubwo asaba imbabazi z'abandi bicanye mu izina rye. Yego yavuze yuko ngo yageze hanze abwira abazungu nabo agasaba imbabazi z'abantu nabo akishyiramo, nyamara byo nibyo, kuko nta kuntu ashobora kuvuga yuko yayoboye FPR ikaba itaricanye. FPR aricanye. None ikibazo rero tugira nuko kuba amarorerwa yabaye abatutsi bakicwa kuva muri za 60 kugeza aho bigera mu ndunduro ejo muri 94. Ibyo byonyine ngo birahagije kugira ngo tutavuga yuko FPR nayo yicanye cyangwa yicanye. Oya, tugomba kugaruka ku buntu, tukakora des analyses afwa, tutavuga ngo turazana amarangamutima tukabikora nk'abanyabwenge, tukakora des débats ouverts, nta kubahana, kuko bashaka kuvuga nta kubahukana bambe. Noneho buri muntu afite ibitekerezo uko abona ibintu. Noneho rero muko kuganira niko tugenda twubaka ukuri dushobora guhura, dushobora guhereza abanyepolitike, n'abanyepolitike nabo bakabona uburyo bahuza bashyira mu ngiro bya bitekerezo twifuza byo kugira ngo tugire igihugu cya Repubulika. Urakoze cyane. Tatien Ndorimana Miheto, bafite ububasha bwo gufata ibyemezo, hari ibintu bigaragara biri gukorwa kugira ngo iki kibazo cy'amoko kibonerwe umuti. Gahunda zagiyeho zose uroye zifite ukuntu zihuriza mu kugerageza kuva muri icyo kibazo, by'umwihariko gahunda y'ubumwe n'ubwiyunge, gahunda
rusangiye message politique igihugu kigenderaho kuva muri 1994 vuba aha hari n'ibyanda umunyarwanda hari n'ibindi kubwanjye nta ukwiye gutera undi buye nta leta yaterwa ibuye ngo ntabwo ntacyo mukora ngo bikemure igihugu hari ibintu gikora rwose kuva muri 1994 yishizeho nyuma ya genocide yishizeho ubutabera bugakora warangiza ugashyiraho komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge igakora ikagerageza igakora ntabwo birari trailer positif tukurikije ibingibi navugaga ariko igakora rotation Ndorimana Miheto kuri icyo kibazo cy'ubutabera hari abagira bati habayeho gacaca ubundi gacaca ivuye mu mateka yuko abantu mu muryango abantu ku musozi bicaranaga bakavuga bati kanaka warakosheje kanaka wakorafuditse none tuguciye igihano iki kugira ngo ugaruke mu muryango ugaruke mu bantu wikosore yuko ibyo bintu byagendaga gutya abantu uzi yuko banenga izo gacaca ko hari ababeshyewe nibyo hari abicaye hari n'abahana ariko hari izo gacaca zarenganyije ibyo ngibyo nta banga ririmo icyo ni ikibazo cy'ubutabera ndagira ngo wenda ugire icyo urakoze rwose ubutabera bwaragerageje ariko ntabwo bwakoze ibihagije kuko impamvu ni irumvikana nyine uko ari ibyaha bikabije kuba binini bikabije kuba byinshi bakabije kuba benshi babikoze ariko bwaragerageje abanenga bati byakozwe nabi nibyo hari zafaye hagomba kuba hari bitagenze neza je ntabwo ndi umunyamategeko ariko navuga ko ndi umunyapolitike navuga ko ndi umuntu ukurikira rero ntabwo navuga ngo buriya butabera cyubuze bwarakosheje no bakoze ibyo bashoboye mu ntege nke abantu bafite mu ntege nke systeme yari ifite twahereye kukiza ko twahereye ku busa nkaba numva rero abanenga ni byiza kunenga bituma abanenzwe bagira icyo bibwira ariko nta n'uwavuga rwose ngo umudiho uva mu matako abantu bakoze ibyo bashoboye hari n'abavuga bati hahanwe igice kimwe cy'abanyarwanda abafashe ubutegetsi muri bo baba barakoze nabo amahano uko nabyo byabayeho ni ibintu abanyarwanda bazi bakavuga bati kuba bo ibyo bintu by'ubutabera bitarigeze bibakomaho bakibaza mbese ukuntu byafasha muri cya kintu cyo kugira ngo abantu bunge ubumwe sinzi icyo wakivugaho gato kugira ngo turebe ko twajya no ku bandi batumirwa Ndorima umva ni byiza rwose ikiganiro nk'iki ndashaka ngo dukwiye kujya tuba realiste il faut vivre la réalité uko ibintu biriho nanjye kuvuga ngo tujye twemera ukuri ni verite igenda ndashaka kuvuga realite abantu batsinze reka mvuge twaratsinze FPR yaratsinze nyirimo turishima ko twatsinze ikindi se wabaza umuntu watsinze gerageza ikintu wamusaba wamwifuzaho ni ukudakabya ni ukutagirira nabi uwo yatsinze none ubwo umuzi w'ibibazo none ubwo ntabwo naho ariho ruzingiye ko mbese ibyo nibyo nise ngo la réalité twe réalité ni izihe réalité hari ibibazo by'amoko biriho ni réalité ni hari abantu batsinze batsinda abandi barimo bagira batyo iyo ni réalité Ndorima Nagarika Gasana yabaye muri FPR ariko ntibyamubujije ko na bagenzi be mu Mahoro People Congress ahagana mu 2002-2003 bandikiye TPIR bayisaba gukurikirana abateje igihugu akaga bo ku mpande zombi Garika Gasana iyo nyandiko narayibonye urakoze cyane ibyo byose icyo ukomojeho ikibaruwa twanditse mu ishyaka Mahoro People's Congress dusaba ko impunity ubudahanwa bukorwa ubudahanwa guhana abantu bose bagize icyo bahohotera ku bandi bantu nicyo cyatuma tugera kuri duhagarika nayo mabi agenda akorerwa abahutu n'abatutsi abanyapolitike cyangwa abayobozi b'igihugu babyitwaje wari umwe mu muti tubona ko kandi urakomeye ko iyo udahanye umuntu umukurikiye nawe abona ko gukora kiriya kintu ntacyo bitwaye ukabona birakomeje bagiye bicana kandi nta nkurikizi zibaye ibyo rero nibyo bituma hakomeza kuba ikibazo Raymond François Benda mu Rwanda bavanye amoko mu irangamuntu kandi koko abantu barabishima nkaba nagira ngo nkubaze
kuba ubwoko bwaravanywe mu irangamuntu ariko ikibazo kikaba kitararangiye ubwo ni ukuvuga ko biterwa n'iki? umva rero muri ndabi ibyo byenda gusetsa kuko kuvuga ngo ukuye amoko mu irangamuntu ngo ubwo ikibazo uragikemuye none se nyine ko buriya kitakemutse abazungu bataraza se ko nta hantu byari byanditse ubwo se abanyarwanda ntibari biyizi ngo bamenye ko bamwe ari abahutu abandi ari abatutsi gusa gushyira mu irangamuntu ry'umunyarwanda ko ari umuhutu cyangwa umututsi umutwa mu by'ukuri ntacyo bitwunguye no kuba baranabikuyeho nabyo ntabwo bakemuye ikibazo cy'amakimbirane hagati y'abo bantu kuko ikibazo cyabo ni icy'imibereho mu gihugu cyabo urumva ni icy'imibereho mu gihugu cyabo urumva rero ko ikibazo ntabwo kiri aho cyo kuvuga ngo ubwoko ngo bukuyeho ntabwo ushobora gukuraho ubwoko twaravutse tubusangaho kandi ubwo bwoko nta n'icyo butwaye iki kuri umuhutu uri umututsi cyangwa umutwa n'undi urumva bitwaye iki koko twese turi abantu twese dukeneye bimwe twese icyo dupfana ni ubuzima n'ubwo buzima twese turwanira noneho tukaba turi mu gihugu kimwe ikigaba ari icy'u Rwanda twese twaba twitwa abanyarwanda ibyo kwandika ko turi abanyarwanda nibyo kandi byanahozeho kuko nationalite y'umunyarwanda ni umunyarwanda nyine ariko noneho wo mwihariko wo kuvuga ngo hari umuhutu umututsi n'umutwa nuko abazungu basanze mu Rwanda ariko bimeze noneho bakabishyira no mu nyandiko ariko ntabwo ari bo bahimbye ayo moko kandi ayo moko nta n'icyo atwaye ntabwo ari yateye ikibazo kuko abantu baribeshya cyane ntabwo ari ya moko ari yateye ikibazo ahubwo ikibazo gitewe ikibazo kiri ku butegetsi n'imibereho y'abanyarwanda kuko ubutegetsi bugomba kwita ku mibereho y'abanyarwanda kandi ku buryo bumwe. Pierre Munyaneza ku byerekeye iby'amoko ni ikibazo politike nta bwanzi buterano nta bwanzi mvukanano umuhutu afitiye umututsi ntabuhaba ariko abantu bose twategetse bashatse gufata ubutegetsi nibyo nakubwiraga uyu munsi nabivuga ngo abantu bose bashatse gufata ubutegetsi bagiye bafata inyota yabo bakayambika umwenda witwa ubwoko bw'abahutu n'abatutsi bitewe rero nk'uko wigeze kuvuga ngo umuganga kugira ngo akemure ikibazo apoza diagnostique agatanga traitement ibindi byose ni speculation ikibazo abagiteje ni nabo babonyine bafite ububasha bwo kugikemura yego ni bande ariko tubwire n'uburyo bagiteje abayobozi bose twagize bose na n'uyu munsi abantu bakoresha icyo kibazo kugira ngo bagume ku butegetsi bakoresha icyo kibazo kugira ngo bagume ku butegetsi nk'aho kugikemura byatuma babihomberamo ndakubwira ko ikibazo cy'abahutu n'abatutsi kugikemura ntibyafata n'icyumweru. Tatien Dorimana Miheto nyuma y'ibyigaragaza mu nyandiko mu mvugo cyane cyane mu bintu bihishe biragaragara ko ikibazo kikiriho leta ivuga iti nta kibazo ariko leta ejo bundi ikongera igakora evaluation cyangwa abavugizi bayo bakavuga bati muceceke nyabuneka ntimuzongere kujya bigaragarira mu byandikwa mu bivugwa mpereye hano hafi kuri Miss Rwanda ejo bundi nuvuga ngo ikibazo kirahari n'ubwo leta kugeza ubu itari yarigeze ivuga ngo duhangane na kino kibazo cyitwa ikibazo cy'amoko n'ubundi ntabwo mbabarira ariko nkako kasobanure neza nk'uwaba dukurikiye muri iki kiganiro ko atarakurikiye ibyabaye kuri ririya rushanwa rya Nyampinga aribyo Miss Rwanda
yakumva avuga ati burashatse kuvuga iki, bidusobanura nk'umunota umwe uvuga ikibazo cyagaragaye byagenze. Ikibazo cyagaragaye cyambabaje kandi yewe ntabwo nigeze nyandikaho kuri ubundi umwe mu bantu bakunda kugira ibyo bavuga batanga ibitekerezo. Ni topic ubu bwo bwamenye ngize icyo nyivugaho. Nararebye narasomye narakurikiye ndababara cyane kuko hasorotse nyine urwango. Si ngombwa ko ngena uvuga ngo kana witwa cyavuze ibi. Hari ibinyamakuru byabyanditseho bafite umwanya bazasoma ibinyamakuru byose Igihe n'ibindi byose bazasoma babone bagiye bafata amagambo yagiye yandikwa kuri za Twitter, kuri Facebook, n'aho n'abakoze message audio bavuga tuvuge bagafata umwana w'umukobwa muri witwa Josiane bakamutuka bati ngagi muhutukazi, abandi nabo bakajya hariya bati umututse abatutsi nibo bonyine beza. Ariko kugenda gukoresha amagambo umuntu ashobora gutinyuka kuvuga, aba bandi bita amazina amagambo banditse batukana umuhangare ngo uhangare mbari ryo langaje imaje nkoresha bigaragazamo urwango runuka. Abona ko abahutu n'abatutsi bangana pe. Byaragaragaye muri izi nyandiko mvuga zandikwa ahenshi hafi ndetse zose bene izo zandikwa n'abantu batagaragara ngo tumenye bari bo. Nkavuga nti dushobora kugira amahirwe wenda akaba ari Ben Laden umwe, ari umuntu umwe wanditse message 1000 ngo tugize Imana. Ariko niba kuko abantu benshi bagaragaye oture y'ibintu bya Miss Rwanda basoye urwango, niba ari benshi birababaje. Kandi kuko ari hanze ari no mu gihugu ari no mu buyobozi ikibazo cyavuzweho, komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge yabivuzeho, Senerije yabivuzeho, bose bamagana ikibazo kigaragaye cy'urwango rushingiye ku moko muri no campaign ya Miss Rwanda. Ibyo rero u Rwanda ntabwo ubundi ntabwo tuvuga nka leta ntivuga ko hari ikibazo cy'abahutu abatutsi n'abatwa, ntabyivuga. Ariko iyo ubonye manifestation nk'izo ngizo, ubonye niba wari ufite ubona umurimo umeze neza ukabona hashibutsemo ibintu biba bigaragaye. Niba abantu bagaragaje ko bafite urwango, wowe wari uzi ko nta ruhari, wari uzi ko nta kibazo cy'amoko gihari, wajya kubona ukabona nyamara kirahari, ubundi kwibaza nyine nka leta. Harya rero duti hazakorwa iki? Icyo twashobora no gutanga ibitekerezo bigari. Ikibazo nk'iki byasaba na bagenzi banjye bivuzeho bati hajyaho za amatimu yashinzwe ku ndetse no mu ibanga atari ngombwa kuvuga ngo uyu munsi habaye inama yo kwiga ku kibazo. Si ngombwa ibyo ngibyo. Icyangombwa ni uko abantu babona ko ikibazo kiriho, hakagira the think tank zikigaho. We watangiye ukoresheje radio ni byiza, twicyo dukora no kubivugaho. Ibyo byava muri think tank zicaye zikakoraho zikongera zigakoraho. Nta gisubizo mu kiganiro nk'iki mbona twabona. Icyo dukoze ni ugushimangira ibyo tumaze igihe tubona n'izindi n'inzego zinyuranye zabonye zanagaye zanamaganye. Natwe turabishimangiye, twemeje ko harimo ikibazo. Ariko kubwanjye rero, kubwanjye ntabwo cyakemurwa no kucyita ikibazo mu izina ngo ikibazo cy'abahutu n'abatutsi. Yewe iki kibazo ko twakiganiriyeho kizakemurwa n'ibikorwa. Burya aho si ngombwa kuvuga cyangwa no gukora. Ariko ibitekerezo dutanze ntabwo mbaye think tank. Mbona ko nihakorwa ibikorwa igihugu kigendera ku mategeko, igihugu gihana abanyabyaha, igihugu cyigisha gifite hari amatorero, hari za komisiyo zinyuranye, hari n'izindi kadiri zabaho. Hari ibikorwa byagenda bikorwa ataravuga ngo turimo turigisha abantu utututsi. Garikanga sana. Icyangombwa se uko abantu bavuga bati ntabwo kuba abantu badahuje ubwoko byababuza kubana neza mu gihugu kuko bagisangiye. Urakoze Jean Claude. Ntabwo byumvikana ukuntu twavuga ko nta moko hari uyu munsi kandi muri constitution y'igihugu hakaba ariho genocide y'abatutsi. Icyo gihe deja biba byapfuye mu bamwe bivangavanze.
naho icyo ngicyo uvuze kirakomeye cyane. Kuba ndi umuhutu cyangwa kuba ndi umututsi ntabwo byagombye kuba ikibazo. Mushobora kubana, amoko ashobora kubana adahohoteranye. Ntabwo kuvuga ngo amoko hari ugushaka kuba rasiste cyangwa kugira gute, ahubwo aho nisobanura no kuvuga ngo ntabwo dushobora histoire yacu ntitugomba kwihakana. Histoire yarabaye, tumaze imyaka myinshi turi mu bintu by'amoko y'abahutu n'abatutsi n'abatwa. Kugenda kuvuga ngo ntibihari ntabwo ari ukubishakira umuti burya, ahubwo byarabaye, ni histoire yacu tugomba kuyasima, ahubwo naho tugashaka ukuntu abahutu abatutsi n'abatwa babana neza, kubera ko byarabaye, birahari, turahari, ntabwo kubyorosaho aricyo cyaba ari igisubizo. Urakoze cyane Garikanga sana. Nk'uko twatangiye tubivuga, ikibazo cy'amoko si cyo cyonyine gituma abanyarwanda batumvikana, kuko n'abahuje ubwoko siko buri gihe bahuza ingendo. Urwo ni urugero rw'ikindi kibazo nacyo cyazagenerwa umwanya wo kungurana ibitekerezo. Ikibazo cy'amoko gishobora kubonerwa umuti. Uretse abo turi kumwe muri iki kiganiro kandi bagifite n'ibindi byo kutugezaho, turizera ko hari n'abandi bazadusangiza ibitekerezo byiza bifitemo ku muti urambye kuri iki kibazo. Batumirwa bacu, inshuti muteze amatwi Radio Urumuri, namwe basomyi ba RSP Info, iki ni igice cya mbere cy'ikiganiro ku kibazo cy'amoko. Uwo tutabashije kubona mu batumirwa Christophe Ndangari bitewe n'ibyuma byamutengushye, tuzamubaza ikindi gihe azabonera akanya. Igice cya mbere tugisubikiye aha, ariko mu masaha ari imbere turabagezaho igice cya kabiri, aho tuza kumva batumirwa batubwira niba abanyarwanda hari icyo bakwigira ku byakozwe mu bindi bihugu hagamijwe gukemura ibibazo bijya gusa n'iki ngiki. Gahunda ni kuri Radio Urumuri, /akadomo Radio Line akadomo CO akarongo kaberamye, ekute akarongo gatambitse CCSCR Info, cyangwa kuri uru rubuga rwa YouTube ndetse no kuri rstpinfo.com. Hagati aho tubifurije kugira ibihe byiza aho muri hose. Uzabigende umwana iri hasi, uzabigende uzi ikibi kirema.